Weekend nziza bakunzi ba IFM kiganiro man of the match nk'ibisanzwe reka twifuriza igicamusi kiza kuri mwese umunsi ni kiganiro kidasanzwe special y'ikiganiro cyacu murabizi duhorana udushya nyuma yuko man of the match wacu ku munsi kwa gatatu twari twamuhariye abafana cyane ko wabonaga ko ari umwihariko wabo reka tunashimire cyane inzego zose zagize uruhare kugira ngo abafana bagaruke kubibuga na ambiance y'Igicumbi ubu noneho ambiance yari iri Musanze nayo mwarekurikiye cyane kuri IFM cyane ko imikino yose twari duhari Musanze FC itsinda APR FC igitego kimwe ku buso cyo ku munota wa nyuma sibyo bituzanye kugira ngo tubisubiremo ahubwo tuzanywe n'amakuru mashyashya amakuru mashya turaza kurebera hamwe shampiyona y'igihugu y'umupira w'amaguru y'u Rwanda ku munsi wayo wa 17 yarakomezaga turaza kureba gato kuri resultat za Orange turebe n'umunsi wa 18 utegute muri iyi weekend match yagombaga guza ikipe ya Gicumbi FC n'ikipe ya Espoir kuri stade ya Gicumbi yigijwe inyuma kubera itegeko riri kugonga uyu mukino tuza kuba tubigarukaho dufite exclusive bite muri Gicumbi nyuma y'amakuru menshi ari kuvugwamo umutoza yaba yahagaritswe byose president Urayeneza John turamufite ku murongo wa telefone araza kuba abituganiriza atubwire amakuru ari muri Gicumbi special ya man of the match yacu turaza kuyiharira Tour du Rwanda iri kuri iki cyumweru ku itariki 20 z'ukwezi kwa kabiri aho iramara icyumweru cyose abanyamagare bogoga igihugu cyacu cy'imisozi igihumbi kuri kabiri n'igice kimwe turaza kureba inzira bazacamo ndetse twifashishe na president wa Ferwacy ni Murenzi Abudara nawe araza kuba atubwira byinshi bigiye bitandukanye ubwo nawe ni man of the match wacu kuno munsi nuko kiganiro kimeze uyu munsi nta byinshi byo kuvuga wenda ku mugabane w'Uburayi abakunzi b'amakipe akomeye nka za Arsenal Manchester na za Chelsea nayo arabakina turaza kwibutsa gatoya uburyo bizaba bimeze reka nitse gatoya mbanze mvugishe abo bombi tuvuze haruguru cyangwa se president wa Gicumbi Urayeneza John na president wa Ferwacy Murenzi Abudara ubundi mite nzadute dutangira nido ikiganiro cyacu cyo kuri uyu wa gatanu nitwa Jonathan Hazard television IFM kiganiro man of the match ntujye kure Yes nibyo ngibyo reka tubabwire ko dukubutse rwose ku murongo wa telefone aho twaganirizaga aba president bombi ariko reka duhere kuri ku mukino utegerejwe cyane mu gihugu cyacu ni irushanwa rya Tour du Rwanda ryageze kuri kabiri n'igice kimwe rire international cyane amakipe akomeye atandukanye nkuko president Murenzi Abudara agiye kuba tuganiriza muri exclusive interview aduhaye akagera ku makipe 17 amaze kwagera andi abiri aracyategerejwe ku munsi w'ejo gatoya mbere yuko twinjira kuri interview aduhaye ku bijyanye na Tour du Rwanda reka tubanze tubabwiye ku stage ya mbere ku itariki 20 bazahaguruka kuri parking ya Kigali Arena bace control technique bace Kimironko aho bita bakate kwa Rwahama bace kuri Kiye banyure kwa Rwahamwa bace kuri Airtel hano kuri stade Amahoro baze gusoreza kuri Kigali Arena n'undi muri parking ubwo nuko urugendo rwa mbere rumeze stage ya mbere stage ya kabiri bazahagurukira n'ubundi kuri stade Amahoro nabonye ingendo nyinshi nkuko bagiye babitubwira ibyo kurara mu ntara nta biri mazaba arimo nka stage nk'iya gatandatu ari niyo bazahagurukira mu ntara ariko stage zose bazajya bahagurukira mu mujyi wa Kigali ni stade Amahoro kuri stage ya kabiri ubwo zabari ku munsi wo kuwa mbere baje berekeze kuri Sherando banyure ku Gishushu bakomeze KBC kuri rompo yaho bace Kimicanga bace aho bita kuri Junction Cadillac
bakomeze bajye ku Kinamba bace amaha bajye kuri traffic headquarter hariya kuri ku Kacyiru bagere Nyabugogo banyure mu Gatsata bajye Karuma bakomeze Gasanze bajye Batsinda bajye Kagugu bakomeze za Nyarutarama za Kibagabaga bazasoreza kuri finishing line ya hano hazaba ari aho bita bajye gukora sirikwi kuri Rwamagana aho bita The Love Hotel ari naho bazasoreza kuri The Love Hotel bakoze icyo bita lape 10 tuzagenda tubigarukaho cyane kuri iri rushanwa ritegerejwe n'isi yose n'imihanda yose tuzagenda tubigarukaho cyane ko murabizi ko man of the match ikitwa sport cyo ni umwihariko wacu. Reka twumve Perezida Murenzi Abdara atuganiriza uburyo iri rushanwa ryubatse, uburyo imihanda biteguye, uburyo buri kimwe cyose kimeze. Genda aza mu kanya duhita twinjira mu mupira w'amaguru. Yes, ku murongo wa telefone turi kumwe na Perezida wa Ferwacy ni Murenzi Abdara. Reka tumanze tumusuhuze. Muraho neza? Muraho. Tubahamagaye kugira ngo wenda tumutuganirize cyangwa se mutubwire kuri gahunda ku gikorwa igihugu cyose cy'u Rwanda gitegereje ku munsi wo ku cyumweru hari Tour du Rwanda izatangira. Mwatangira mutubwira gahunda imezite muri rusange, imyiteguro imezite muri rusange. Ya murakoze, imyiteguro imeze neza, imyiteguro yagenze neza, amakipe yose turateganya yuko ejo azaba yageze aha kugira kuri umunota tumaze kwakira amakipe arenga 18 mu makipe 19 murumva ubu hariyongera andi abiri ari hano kipe y'igihugu ndetse niya benediction murumva yuko amakipe abura ni makeya nubwo harimo amwe yaje bake mu bice nka bibiri ariko kugeza ku wa gatandatu ekipe ya nyuma nibwo izashyika mu Rwanda. Ibindi byose biragenda neza, imyiteguro iragenda neza, dufatanyije n'izindi nzego, imihanda, umutekano, ibirebana na covid, no kuvuga ngo umunsi rwose uzajya kugera imyiteguro 100% yarakozwe. Wenda ukomoje ku kijyanye n'amakipe se nangaha amaze kuhagera harabura ngahe kugira ngo tumenye ngo ijushanwa nyirizina riratangira amakipe yose asabwa yahageze? Ya nkuko nabibabwiraga dufite amakipe 19 muri 19 arabiri yo mu gihugu hagati burumba arahari rero mu mandi makipe 17 uyu munsi turarara dufite tumaze kwakira amakipe 15 andi abiri azaza ejo, ekipe y'igihugu ya Maroc na ekipe ituruka muri Malaysia. Ari cyo arukomojeho kijyanye n'imihanda, turi kubona ikibazo kibiza kiri kugenda nacyo kiri kuvanga ibintu kandi ugasanga ari imihanda imwe n'imwe muzakoresha. Iki kibazo muri guteganya guhangana nacyo gute President? Ya ikibazo kibiza birumvikana, ibiza ntibiteguza, ariko dufatanyije na Minefra n'urwego rw'igihugu rushinzwe iby'imihanda ku buryo aho umuhanda wagira ikibazo tuzajya dufatanya kugira ngo tukorwe byihuse, noneho kurse ikomeze. Yango wenda harimo umuhanda w'ejo wa Musanze wari wagize ikibazo, ariko mwumvise yuko wongeye kuba nyabagendwa. Inzego zacu ziba tayari kuba zahita zishaka igisubizo byihuse. Ngira ngo wenda tugenda tugana ku musozo, ishushanwa riri kuri 2 n'igice kimwe. Umwaka ushize ubwo twari turirimo wenda wasangaga ko ntago umusaruro abanyarwanda babonye ari bo bifuzaga. Uyu mwaka mufite izihe ngamba, ni kiye kizere mu abanyarwanda ko wenda timu Rwanda hari kidasanzwe yakora? Abakinnyi bafite imihigo yuko bose ntabwo ari timu Rwanda gusa, abakinnyi bose b'abanyarwanda buriya nubwo baba bari mu yandi makipe, ariko iyo atsinze isiganwa riba ari isiganwa ry'abanyarwanda. Mu bakinnyi bose rero 12 b'abanyarwanda bazaba bari muri kurse bariteguye bose. Imihigo ni ukuvuga ngo tugiye gutwegukana isiganwa
ariko birumvikana nyine tuba turimo guhatana n'abandi intego iba ari iyo ngiyo n'imbaraga abakinnyi mu buryo biteguye bumva bafite ku imyiteguro yagenze neza bamaze hafi amezi 2 bari mu mwiherero bagiye babona amasiganwa mu buryo butandukanye banyuze mu mihanda bazanyuramo uburyo bavuga bati rwose turumva dufite icyizere yuko muri Tour du Rwanda tuzakora ibizashimisha abanyarwanda. Hanyuma turi kwitegura irushanwa ry'isi ry'amagare rizakirirwa hano mu gihugu cyacu nk'umuyobozi wa Ferwacy iryo rushanwa muryiteguye gute niki gito mwari tubwiraho wenda ku batari babizi ko rinahari? Ni siganwa twatangiye kwitegura na mbere yuko baduha batwemerera kwakira iryo isiganwa igihari rero twateguye ibyangombwa byose turimo turategura abakinnyi hari ibireba izindi nzego amahoteli bindi kuko tuzakira abashyitsi benshi abikorera kumenya ngo igihugu kizacyakiriye abashyitsi barenga 20,000 baturutse hirya no hino amahoteli murumva azaba akeneye kuba kwitegura neza amavuriro muri aho hose ashobora kugira urwara imihanda yarateguwe twe nka federasiyo turi gushyira imbaraga mu gutegura abakinnyi twaratangiye ngira ngo niba muheruka gukurikira mu kwezi kwa mbere twakoze gushaka impano z'abana bakiri batoya kuko abana mu myaka 3-4 bazaba bageze mu junior urumva uyu munsi bafite imyaka 13-14 ibyo twabishyizemo imbaraga ubu turimo turategura equipe nationale ngira ngo niyo mukurikira umvise n'abakinnyi b'imyaka 18 n'ikenda 20 abo mu myaka 3 nibo bazaba bageze igihe cyo kuba bamenyereye amasiganwa yo kuri urwo rwego rwa shampiyona y'isi ni ukuri imyiteguro iragenda neza kandi turatekereza ko abanyarwanda bazatahukana ishema. Hanyuma dusoreze ku kijyanye n'amabwiriza ya covid ubu umunyarwanda arasabwa iki kugira ngo akurikirane irushanwa ni ubuhe buryo muzakoresha bijyanye n'amabwiriza? Icyambere turasaba abantu rwose kuzitabira bakaza bagashyigikira abanyarwanda bagashyigikira isiganwa kimwe mu bintu bituma isiganwa ryacu rikundwa ku isi yose ni uko rigira abafana benshi ariko ibyo byose tugomba kumenya ibihe turimo turi mu bihe bigoye turi mu bihe bya covid ntabwo bikwiriye yuko dukora isiganwa rikarangira twongeye gusubira muri guma mu rugo ibyo byose rero birasaba yuko abantu bikingiza ufite urukingo rwa mbere agafata urwa kabiri ufite urwa kabiri agafata urwa gatatu tukazaba turi ku mihanda dufana abantu bambaye agapfukamunwa abantu bagerageza kwishyiramo intera aho bishoboka ariko ikindi mu mikoranire myiza na RBC na Minisante nuko kuri ahantu hahuriye abantu benshi hazaba hari uburyo bwo kubakingira bakabona urukingo ku buryo n'uzaza atakingiwe tuzafatanya kugira ngo abashe gukingirwa isiganwa rero turifuza ko ryakorwa rigakorwa mu mutekano nta mpanuka ibaye ariko rikanakorwa mu buryo burinda ubuzima bw'abantu kuko covid twese turayizi ibibazo itera yaba ku buzima bw'umuntu ndetse no ku bukungu bw'umuryango. Reka tubashimire wenda musoza mugere n'ubutumwa muha abakunzi b'umukino w'amagare mu Rwanda by'umwihariko. Murakoze ubutumwa twatanga nuko umukino w'amagare umaze gutera imbere kandi utezwe imbere n'abanyarwanda dukomeze dushyigikire umukino w'igare by'umwihariko twitabire Tour du Rwanda ariko ibyo byose tubikore twirinda kuko buriya nta gisimbura ubuzima amagara ngo araseseka ntayorwa ntazagira umuntu ugira impanuka ntazagira umuntu witabira Tour du Rwanda agakuramo covid dukomeze tugire igare n'ubuzima bwiza. Murakoze cyane kuduha umwanya.
murakoze. nguwo perezida wa Ferwacy yasobanuye byinshi cyane, nta kintu turi buze kuba turenzaho, ahubwo igisigaye ni ukubwira natwe abakunzi ba AFM ndetse n'abafana b'umukino muri rusange ko mwazitabira ku bwinshi kugira ngo igihugu cyacu idarapo ryongere rizamuke ku isi hose nk'uko dusanzwe tubigenda. Twagize amahirwe ntago bigikomeye cyane no kwambara agapfukamunwa neza ukikingiza, cyane cyane kumvishe ko ari uburyo bworoshye bashyizeho bwo gukingira abazaba bahari. Hanyuma duhite twinjira mu mupira w'amaguru, turi kwihuta cyane kuko tufite ibya Gicumbi nabyo bihora ari agaterera nzamba, ubwo nabyo perezida nawe araje atubwira uko bimeze ku munsi kuri journée ya 17 ikipe ya Marine yatsinzwe na Gorira isanze iri wavuga Sogi United itsindwa na Mukura. Iyi Mukura nayo yari isanze i Kigali igitego kimwe ku busa, ngo Marine yaratsinzwe 2-1. hanyuma Etoile de l'Est inganya na Gicumbi 1-1. Musanze FC itsinda ikipe ya PRFC igitego kimwe ku busa Kemelani Nshimiyimana ku shoti rikomeye cyane ku munota wa 94, mu gihe AS Kiyovu yatsinze Kigali igitego kimwe ku busa. AS Kiyovu niko turi kubona banditse kuri Ferwacy, ariko amakuru mfite nuko nubundi abiri muri ya projet ya Juvenal yo kuba ikipe ya Kiyovu yarayishyize ku isoko ku buryo buri wese yaguramo imigabane, ikaba AS kareka kuba Kiyovu Sport Association, ubwo igahindurirwa n'izina. Niyo mpamvu hamwe bandika AS Kiyovu, ariko turi kubona kuri fixtures zabo zindi zijyanye n'uburyo imikino yari imezeho baranditse ikijyanye n'icyo bita Kiyovu Sport. Ubwo uburyo fixtures zifashe APRFC nyuma y'umunsi wa 17 wa shampiyona, APRFC iri ku mwanya wa mbere n'amanota 37, Kiyovu Sport iri ku mwanya wa kabiri n'amanota 35, Mukura Victory Sport ku mwanya wa gatatu n'amanota 29 zigamye ibitego 7, Rayon Sport ku mwanya wa kane n'amanota 29 zigamye ibitego 3, AS Kigali ku mwanya wa gatanu n'amanota 27 zigamye ibitego 9, Musanze ku mwanya wa gatandatu, Polisi ku mwanya wa 7, ubwo zose Musanze ifite 27, Polisi 26, Espoir 21, ku mwanya wa 8 Marine FC 21, ku mwanya wa 9 Bugesera 19, ku mwanya wa 10 Gasogi United 19, ku mwanya wa 11 Etoile de l'Est 17, ku mwanya wa 12 Rutsiro ku mwanya wa 13, 16 Etincelle ku mwanya wa 14 n'amanota 15, Gorira ku mwanya Gorira FC ku mwanya wa 15 n'amanota 18, Gicumbi FC ku mwanya wa nyuma n'amanota 13. Ikipe ya Gicumbi FC iri kuvugwamo amakuru menshi. Ejo nahoze mbona ku mbuga nkoranyambaga bandika ko umutoza wa Gicumbi FC yaba yatezwe imikino 3 yayinanirwa agahita asezererwa. Yari umukino wa APR yarawutsinzwe, wa Etoile de l'Est yarawutakajanganyirizayo, asigaje umukino w'Espoir yawutsindwa agahita yikomereza. Namakuru nabonye ku mbuga nkoranyambaga, ariko nkuko twabibijeje kuri AFM tuvuga amakuru dufitiye facts, nago tujya duhimba cyangwa se ngo tuvuge ibyo tudahagaze. Niyo mpamvu duhisemo kugira ngo twivuganire na Perezida Urayeneza John w'ikipe ya Gicumbi FC. Ni perezida akaba n'umuvugizi, ariko atanze ubutumwa bukomeye cyane ku kijyanye na mikoro ya kipe, ku kijyanye n'abavuga amakuru batazi, ku kijyanye n'umwuka muri rusange n'uburyo biteguye match Espoir. Icyo nkubwira inkuru irimo nuko umukino waruteganyijwe ku munsi w'ejo ku itariki 19, ariko kaba wimuriwe ku itariki 20 kubera ko Espoir yakinye ku munsi w'ejo, ntago yahitikina ku munsi wa gatandatu, amasaha 48 agenwe ntago yaba yarangiye. Niyo mpamvu basabye bavuga ko umukino wakimurwa kugira ngo bitegure neza. Perezida Urayeneza John ku murongo wa telefone nawe atubwiye byinshi cyane, reka tumwumve duhite tuza twerekeza no ku munsi wa shampiyona ku munsi wa 18 uko izabihagaze, twereba no ku mugani w'Uburayi uko byifashe, dusoza n'ikiganiro man of the match. Yitwa Urayeneza John, IFM man of the match. Yego, ku murongo wa telefone turi kumwe na perezida wa Gicumbi FC
akaba ari n'umuvugizi. Reka tumanze tumuhe ikaze kuri IFM TV. Murakoze cyane Jonathan, murakoze kuri uyu mwanya mwiza cyane. Hanyuma iki turaje inshinga cyane, tugiye kuganira gatoya ku makuru ari muri Gicumbi FC, yaba avugwa yaba nateganywa cyangwa se andi makuru yaba yo muri Gicumbi ateganywa. Muri rusange ikipe kugeza kuri ubu ngubu iri ku mwanya wa nyuma. Reka duhera aho ngaho, muri kubyake muri kubijera gute kugira ngo ikipe mwe mwayivana muri restaurant irimo? ngira ngo twaza wenda kuvuga ku makuru ahari kugondo umuvugizi w'ikipe, ntabwo turi buvuge kuyavugwa kandi harayahari. Ubwo rero twaza kwibanda kuri ibyo. Ikipe nibyo iri ku mwanya wa nyuma, irarushwa amanota 2 n'iziri imbere yayo. Ntabwo twagize amahirwe yo gutsinda match y'ejo bundi dukina na Etoile de l'Est. Ni twerere dutoya twatumye tudatsinda tutaduturutseho. Uko tubyakira ntabwo tubyishimiye kandi turakora ibishoboka byose kugira ngo tuve muri iyo myanya mibi tujye ku myanya myiza, kandi twizeye ko tuzabigeraho. Inkuru isa nkaho yateye abafana ba Gicumbi se cyangwa abakunzi ba Gicumbi urujijo, ni ibyiriwe byandikwa mu itangazamakuru ko umutoza yaba ari kugenda cyangwa se ari mu marembera, yatezwe umukino wa Espoir atawutsinda akaba yasezererwa. Turagira ngo mutumare urujijo n'impaka abafana ba Gicumbi wenda bagire amakuru babifataho. Ngewe nabanza kwibaza ngo ese yawutezwe nande? Biravugwa ko ari ubuyobozi bamuhaye imikino 3, ngo umukino wa Bugesera, umukino wa Aperi na mukino wa Aperi Etoile ndetse na Espoir, nyuma y'umukino wa Bugesera amaze kuwutakaza. Niyo makuru ahari. Ikibazo rero hano kiba kiri nuko iyo ufashe ibiri kuvugwa mu itangazamakuru usanga ngo kapitene yasabye ubuyobozi, niba nabisomye neza, ngo basaba ko umutoza yahabwa match imwe akagenda. Hari ibintu mu mupira wacu dukwiriye kujya dukora tukanabikora neza. Kapitene afite amasezerano ye nk'umukinnyi, ni yuzuza inshingano ze nka kapitene, umutoza nawe yuzuza inshingano ze, na komite zuzuza inshingano zayo. Mu gihe rero nta barwa abantu babonye, kuko ibyo ari byo byose tuyimuhaye twayimuha mu nyandiko, ibivugwa ubwo byaba ari ibihuha abantu bategereza. Nawe wenda ashobora kureba imikino y'uko imeze, kandi ntabwo twe twari twamuha iyo mikino. Turategereza turebe ikizava muri match y'ubutaha. Hanyuma hari byari byavuzwe n'ubundi ubwo umutoza mu minsi ishize wenda agaragazaga reaction yo gushaka gusezera ikipe, mukaza kumuganiriza akagaruka. Mwari mwemeranyije iki? Mwari mwamusabye iki wenda kugira ngo agumane na ekipe? Icyo twari twamusabye nuko yavugaga ko afite ikibazo cyo kongeramo abakinnyi cyane cyane mu busatirizi. Tumubwira ko twe tuzamuha amahirwe, abakinnyi abona akeneye akaba ari bo yongeramo, bityo bikaba byatuma umusaruro uboneka. kandi twarabikoze, abakinnyi yashakaga yarababonye. Reka dutegereze rero uko bakoresha. Ntabwo ekipe wavuga ngo kuri match ya mbere iratsinzwe na APR igitangaza, wenda inganyije na Etoile de l'Est wabo. Reka turebe na match kuri iki uko ari bwitware. Hanyuma wenda ajya kugenda cyangwa se iyo sagizamo harimo n'ikibazo cy'umutoza wungirije. Kugeza kuri ubu ngubu abareba imikino ya Gicumbi babona ko hari staff isa nkaho ari nshya, yaba ku mutoza w'abazamu ndetse no ku mutoza wungirije wahawe izindi nshingano. Ubu ngubu staff ya Gicumbi twavuga ko yuzuye, ihagaze cyangwa se haracyarimo abandi bari kubura? Kuba umutoza wari umwungirije batarumvikanye agahagarikwa nta gitangaza kirimo, ni ibisanzwe. Ntabwo bibaye muri Gicumbi, n'ahandi hose biraba. Abandi barahari, wenda kuvuga ngo harimo umutoza w'abanyezamu mushya, nuko undi mutoza nawe yari yagize andi mahitamo, yabonye ekipe asaba ko yagenda. Ntabwo muri Gicumbi ari gereza ku buryo wabwira umuntu ngo ntabwo uzagenda, turakugumana. Kandi n'undi nawe yabikoraga, yatozaga nawe mu cyiciro cya mbere. Ni abatoza bafite urwego rumwe kuri kategori, wenda turebeye kuri lisansi zabo. Nta kintu ngewe mbona wenda gitangaje abantu bavuga ngo staff ntabwo yuzuye.
umutoza abonye ituzuye aba yarabidusabye ariko umutoza yatubwiye yuko aba ari kumwe n'ababona ari ekipe nziza yakorana nayo so reka dushake rezilita nicyo kituraje ishinga. Mwadusobanura gato kuri uwo mutoza mushyashya wenda n'abafana ba Gicumbi bakaba bamugiraho amakuru uwo mutoza w'abazamu. Itwari ni umutoza wabaye umunyezamu igihe kirekire ngira ngo yakinnye no muri Kiyovu niba nibuka neza yatozaga abanyezamu ba Bugesera ariko kuko n'umutoza mukuru mu masezerano ye harimo yuko igihe yaramuka ahagaritswe n'abatoza bamwungirije bose bagenda sugiye bahagarikaga umutoza mukuru nabo barabahagaritse ubwo ubu niwe waje niwe uri gutoza abanyezamu. Perezida wenda ugira amahirwe yuko imyitozo myinshi ya Gicumbi buhari iyo urebye mu bakinnyi ukareba buryo umwuka umeze nk'umuyobozi ubona umwuka uhagaze ute mu bakinnyi ku buryo abafana bagira icyizere ko wenda ibi bihe bibi barimo babisohokamo. Buriya nge ahantu hajya hantungura nuko usanga ibivugwa hanze n'ibiri ku kibuga ari ibintu bibiri bitandukanye. Ugasigara wibaze si ibyo bintu bijya hanze ababijyana hanze bagamije iki bifuza iki. Rimwe na rimwe ukanabyumvana n'abo bafana uvuga warimo umbwira ugasigara wibaze si umufana ujya kuvuga ngo abakinnyi ntibishimye hari ubwo we warishimye akunda ikipe kuko ari cyo ashyize imbere yategereje akareba akajya ku kibuga umuntu ugasanga ntuzamubona ku kibuga na rimwe ariko ku mbuga zose yazitwitse abakinnyi ntibishimye abakinnyi ntibameze neza ikibuga kiri muri metero magana ngaheze yahagera yareba akareba imyitozo y'abantu akabona urwego rwabo ikibuga niba gihari abantu nibagere ku kibuga babirebe niba nibyo bibazo bavuga umutoza arabatuka agira gute nibajye ku kibuga babirebe bazabibona ariko bavemo gutangaza ibintu bimeze nkaho ntacyo byageza ku bantu ariko nabonye ariyo style y'umupira wacu ntabwo kiba mu kibuga ahubwo usigaye uzenguruka mu bitangazamakuru no ku mbuga kuruta yuko waba mu kibuga so ngewe ku bwanjye nka John cyangwa se nka perezida nkuko ngera ku kibuga abakinnyi nta kibazo bafite barakora imyitozo abantu bajya hirya no hino ngo abakinnyi ba Gicumbi bafite ubukene nyamara ugiye gukora comparaison wasanga ikipe zahembye kurusha Gicumbi ni nkeya cyane nabyo uricara nyine ugashaka ikigamijwe ntabwo ukibona ariko nkuko nari maze kubikubwira twese dusigaye dukunda byaracitse kuruta yuko twakunda ibimeze neza. Ikintu uvuga ngo ikibazo cy'ubujyanye n'ubushobozi n'imibereho y'abakinnyi nta kibazo gihari kidasanzwe abakinnyi babayeho neza. Buriya ntabwo nabavugira neza cyane kukurusha nawe wabanye nabo ikipe ya Gicumbi aho iba uburyo barya ntabwo navuga ngo buri hayi wenda bungana n'ubwa APR kuko ariyo ikipe wenda tureberaho ifite ubushobozi kurusha izindi ariko barya ibiryo bishyiriye kuri gahunda bishyiriye kuri horere n'ibyo barya umunsi ku wundi bajya ku myitozo mu modoka nta rugendo bakora imibereho rero yabo jyewe mbona imeze neza kandi iyo urebye n'imyitozo bakora ubona bakora imyitozo y'imbaraga nta kibazo bibateye so njye numva nta gikomeye kirimo nubwo wenda twaba tutarabigeraho 100% ariko nibura biri ku kigero cyiza cya ekipe zacu zo mu Rwanda. Yego hanyuma twijye ku mukino muri kwitegura kuri uyu wa gatandatu wa Espoir match ibanza mwagiyeyo mubasha gukura inota rimwe ku munsi w'ejo umukino mwiteguye gute niki mwiteze ku ikipe ya Gicumbi FC? Mu by'ukuri dufitiye umwenda abafana kuko kubonera insinzi ahangaha biragoye byaratugoye cyane ntabwo turabigeraho ariko igihe kirageze nyine ngo izo nsinzi ziboneke turayitegura nka match twifuza gutsinda dushaka gutsinda kandi abakinnyi bari motive barabishaka nakubwiraga yuko no kuri Etoile de l'Est byaduciye mu myanya y'intoke ari uburyo bwashoboraga nka bubiri twari kubonamo penalty ariko ukabona atari byo igitego badutsinze ni kufuri musifuzi yarabahaye itana mfite aho ihuriye n'ikosa so ni ibintu rero bigaragara yuko ikipe uburyo irimo kwitwara ubona yuko harimo icyahindutse kandi izabona resulta. Wenda dusoza nubuhe butumwa mwaha abafana yaba bavuga ibyo ngibyo bagenda bakwirakwiza ibihuha yaba
abashaka gukurikira ikipe cyane cyane ko n'abafana bagarutse ku bibuga muri rusange mugira ubutumwa mutanga? Ekipe y'umupira w'amaguru igirwa cyane cyane n'ubushobozi. Isaba ubushobozi bwinshi, kandi ubushobozi buva mu nzego nyinshi zitandukanye. Biva ku muterankunga, wenda umuterankunga wa ekipe kuri uyu munsi ya none mukuru ni akarere, ariko karere gafite abafatanyabikorwa nabo bafashe ekipe. Ekipe ifite abanyamuryango bakabaye batanga imisanzu. Ekipe ifite abafana bakaje ku kibuga ari benshi, nabyo bikinjiriza ikipe. So icyo mbona kiba gikwiriye mu mupira w'amaguru ni uko ntabwo ekipe uko yaba imeze kose si y'umuntu, nta nubwo izaba iy'umuntu, nta nubwo ari iy'umukinnyi, si iya perezida, ahubwo ni iy'abanyagicumbi bose. Uyu munsi umwe azajya mu buyobozi, ejo undi azabujyamo, hari ababubanjemo, hari ababurimo uyu munsi, ariko ikipe yizagumaho yitwa Gicumbi. So igikwiriye rero ni uko abantu bose buzuza inshingano zabo nk'uko twabivugaga. Ntihabeho gusigana ngo uvuge ngo ibintu ntibyagenze uko. Ibintu byose bishobora kuba biri no mu buryo ntutsinde. Ntabwo uyu munsi wa none ushobora kumbwira impamvu polisi atari iya mbere cyangwa atari iya kabiri. Nta kibazo na kimwe ifite, yaba muri ayo mikoro, yaba mu ki byose abantu bavuga. Ariko football ni football nyine. Football isaba patience, football isaba kwegera abantu, ukabamotiva umunsi ku wundi, mukageraho muva naho mugera. Icyo nsaba abantu rero ni uko abantu nibatuze bashyire hamwe, twese dufatanye, ikipe tuyivane mu bihe irimo, tuyizamure mu bihe byiza, kandi icyizere kirahari, birashoboka. Ku munsi w'ejo kwinjira bihagaze bite mu buryo mwiteguyemo abafana? Ya match ntabwo irejo, match irejo kuri 19. Yego, babihinduye kuko uribuka ko sport yakinye ejo, ikinnye umunsi w'ejo haba hatarimo amasaha 48 kandi ntabwo byemewe muri football. So basabye yuko match ijya kuri 20. Ubwo ibiciro kuko bari match isanzwe bizaba ari 2,000 n'igihumbi, kugira ngo turebe ko abantu benshi babona umwanya wo kugera ku kibuga. So nuko bizaba bihagaze. Yego, hanyuma reka wenda tubashimire niba nta kindi cyangwa nta bundi butumwa muteganya guha abakunzi ba Gicumbi FC. Numva twashimira ku mwanya muduhaye. Murakoze cyane. Ubutumwa ni bumwe, buri wese nakore inshingano ze, buri wese nafashe ikipe icyo ashoboye kuyifasha. Ufite inkunga y'ubushobozi bw'amafaranga butange, ufite indi nkunga nawe ayitange, turebe aho tuva naho tugera. Ariko perezida wenda ntarasoza, uri kubona ko ikipe ya Gicumbi ujyanyije n'andi makipe y'uturere ariyo kipe ubona ko iri gusigara inyuma, biri gupfira he? Ni ikibazo kiri kuri ubwo bushobozi cyangwa se ni umupira nk'uko wabivugaga? Ku busesenguzi bwawe wenda tureke no kuvuga ko uri perezida, ubona ko amakipe y'uturere asa nk'ayasize Gicumbi cyane, biri gupfira he? Gicumbi FC mu ngengo y'imari imwe yazamukiyemo nayo yakomerejemo. So ubuyobozi rero niba bwari bwarateganyirije ikipe ingengo y'imari kiri mu cyiciro cya kabiri ikaza kuzamuka, urumva ni ibintu bibiri bitandukanye rwose. Aho nabo tubashimira ndetse banemera yuko umwaka utaha bizagenda neza kuko bazaba bafite umwanya wo gutegura budget neza. Ariko nta handi hanini cyane harimo itandukaniro ry'umupira w'amaguru wo mu Rwanda ushingiye ku bushobozi. Gicumbi FC ko numva perezida afite ukuri kwinshira, ntago ndi busesengure byinshi, ariko harimo ukuri kwinshi, kandi kwinshi gushingiye ku kuri nyine kwa nyako. Ntago turivuge byinshi, ariko ayo magurupe bakomojeho cyangwa se n'ibindi usanga n'ubundi ugiye kureba ibibazo byose ariho bituruka, ariho biva, ariho bihera. Ugasanga yaba abayobozi bakomoka mu karere ka Gicumbi bose babivuga ati se harabura iki ko mudakosora ibyo bintu byagenze bite? Bamwe ati ikibazo kiri ku buyobozi, abandi bati ese ikibazo kiri ku batoza, abandi kiri ku bakinnyi. Muri make nta kibazo gihari, ariko asoreje ku kantu keza cyane, aravuga ati niba andi makipe y'uturere duhanganye yenda yakinaga icyiciro cya mbere, ubwo yavuze uturere ni Musanze, ni Etenseri, ni Espoir, ni izi za AS Kigali,
kuko nayo ni akarere ka Nyarugenge nubwo ari umujyi wa Kigali ni amakipe menshi usanga yose ari imbere ya Gicumbi kandi ugasanga yo ikijyanye n'amikoro cyane ntago bivugwamo cyane. Ese ikibazo ni ikihe? Haravuze ati niba koko twe twari mu cyiciro cya kabiri budget twagenewe akaba ariyo tugikoresha mu cyiciro cya mbere dukora iki? Ese budget y'icyiciro cya mbere ihurira n'icyiciro cya kabiri? Ariko navuga ko wenda bagaragaje iyo nzitizi ariko akarere nako kazagira icyo kabikoraho mu mikino cyangwa se mu mwaka utaha. Ubwo Gicumbi FC bakomeze bihangana ariko aratanga icyizere avuga ko bizakunda ntaho ikipe izajya. Hanyuma turebe imikino iteganyijwe yaba ku munsi w'ejo ikipe ya Kigali izaba ikipe yagora kuri stade ya Kigali. Hanyuma Gicumbi FC umukino wayo wari guhuza na Espoir wagiye ku cyumweru, ubwo ni Gicumbi Mukuru izakira Marine kuri stade ya Huye. Hanyuma ku munsi wo ku cyumweru ni Polisi izakina na Kiyovu Sport match ikomeye, ni Rutsiro izakina na Gasogi United ku Muganda, ni Bugesera FC izakira ikipe ya Rayon Sport. Nta gihindutse uyu mukino wa Bugesera na Rayon Sport AFM ishobora kuba yateyeyo kamera zayo turi kukurikira live 5/5, ubwo reka nawo tubararikire. Hanyuma ku munsi wo kuwa mbere kuri 21 ikipe ya APR FC zaba yaki ikipe ya Etincelle kuri stade ya Kigali mu gihe Musanze izabirikina na Etoile de l'Est ku bworoherane nuko byifashe. Hanyuma dusoreze ku mugani w'ubure ku munsi w'ejo nabo bazaba bakina Arsenal saa 11 na Brentford, Aston Villa na Watford, Brighton Hove Albion na Burnley, ubwo iyo mikino izaba saa 11. Crystal Palace na Chelsea nayo ni saa 11, Liverpool na Norwich saa 11, Southampton na Everton saa 11. Sama n'igice ari match ya Manchester City n'ikipe ya Tottenham Hotspur. Nuko bimeze ari nako tubabwira ko n'imikino ya Champions League yakomezaga. Amakipe nka Liverpool atsinze Ntedo mu bitego 2-0, ikipe nka Paris Saint-Germain itsinda Real Madrid igitego 1-0 cya Kylian Mbappe. Tuzaba tubigarukaho. Reka mwese bijyanye n'iminota twageneye ikiganiro tubashimire cyane, dushimire Perezida wa Ferwacy akaba ari Menzi Abdallah watuganirije muri kiganiro cyacu nka man of the match wacu. Dushimire Perezida wa Gicumbi Ureneza John nawe waduhaye umwanya akatuganiriza, ndetse dushimire namwe mwese mukurikiye mukomeze gukurikira IFM twizere cyangwa se muri kubona ko iri kugenda igaragaza impinduka mu mikino, kandi nicyo twaziyeho. Twizera ko amakuru yose y'ukuri ajyanye na football n'ibindi biganiro muri rusange andi hano muzajya muyakura ni hano by'umwihariko. Nitwa Jonathan Hazard, televiziyo ni IFM, kiganiro man of the match. Mwese weekend nziza kandi mukomeze kugira impagarike n'ubugingo. Ndabashimiye.